guys, my people, ngiye kubereka ko wadownloadinga Face Studio Mobile muri telefone yawe. Nta birenze rero, reka dutangire. Ugomba kuba ufite application yitwa Google Chrome. Ndakeka ko nta telefone itayigira. Reka twagiye. Ngiye kukwereka uburyo wadownloadinga. Urabona ko iyo ugiye kuri Play Store ukandikamo Face Studio Mobile, ugakanda search, wajya kuyidownloadinga baguca amafaranga. Ngiye kukwereka uburyo rero wayidownloadinga ku buntu. Uri kubona ko baguca amafaranga 3,000 by'idolari. Ngiye kukwereka uburyo wayidownloadinga ku buntu utiriwe ucibwa ayo mafaranga. Wowe ukora subscribe kandi na share na comment y'icyo ushaka tuzakugeraho, ubundi twizamukire. Nkuko nabivuze rero, ugenda muri Chrome ukayikandaho cyangwa ukayikirikaho, ukajya muri search, ukandika FL Studio cyangwa Face Studio Mobile. Download. Iyo ni karite 4.212. Iyo ni karite nyine, ni version mbega ugiye kudownloadinga. Ugasearchinga. Ukimara gusearchinga rero tureba kuri izi site, ukahita ugenda kuri link ya mbere ukayikirikaho. Ukimara kuyikirikaho rero uhita ubona ibisubizo. Murabibona ahantu handitse download, nihita ukanda nyine, urabona ko ari Face Studio Mobile. Ukahita uyikirikaho cyangwa uyikandaho ugategereza. Tubona ibintu ngo ya Face Studio Mobile V2.2112. Uhita ugenda handitse download. Urabona ko ifite umwanya munini, ifite megabyte 136.93. Ni nini my friend. Zisaba kuba ufite data zihagije. Murabona ko yatangiye kwidownloadinga rero. Ubu uba wayidownloadinga muri telefone yawe, ukabasha no kuyigira no kuyinstall. Kantarebe muri ngiye kubereka rero iyo wamaze kuyidownloadinga uko wayinstall. Uhita ukanda kuri install, ukahita utangira kuyinstall, ukaba wanayikoresha. Mubibona ko twatangiye kujya muri application. Ubu ukaba wakikorera indirimbo iwawe cyangwa ukazikorera abandi, ukaba wakorera amafaranga. Tubibutsa ko ushaka no gukora indirimbo watwandikira tukayigukorera nta kibazo, tukumvikana. Nta birenze rero, wakora indirimbo wifashishije telefone yawe, nta kintu bigusabye cyangwa nta kigombe bigufasha bigusabye. Kora subscribe.